Nubu mfite amarekodi yanyirira Dani yarambwiye ngo iyo nsiga nkwishe ngo ngiye ngo nta musirikare ujya uburana n'umusivile ngo ataburanye murambo ni ukuvuga ngo kugeza n'isaha ntangiye niteguye kuba napfa Niyitegeka Regine ni umuturage utuye mu murenge wa Gisozi akaba akorera ubucuruzi bw'ahazwi nko mu Kigarama kuri ubu arimo gutabaza inzego zitandukanye ngo abe yabasha guhabwa ubutabera nyuma yaho ngo tariki ebyiri nzeri hari umugabo waje kwinjira mu nzu akoramo ubucuruzi nguzwi ku mazina ya Nyirigira Dani ngo akamufungirana muri iyi nzu akamutera gura ibyuma ngo amusaba ko yakagombye kumuha amafaranga ngo akaza kumusiga azi neza ko yapfuye ngo ariko kubw'amahirwe natakariza ubuzima ngo kuva ubwo yatanze ikirego yaba ku bakozi b'urwego rw'ubugenzacyaha ribu bakorera muri uyu murenge wa Gisozi ngo ariko kugeza amagingo n'aya uyu Nyirigira Dani ntarakurikiranwa ngo ahubwo ahozwa ku nkeke aterwa ubwoba kugeza kuri ubu akaba afite impungenge ku buzima bwe njyewe mu ijoro ryo ku itariki ebyiri z'uku kwezi haje umuntu mu nzu iwanjye araza aricara abwiye saa sita z'ijoro aramfungirana nandi kumwe n'undi mukobwa dukorana ubwo arambwira ati mpa amafaranga nacuruje ntamaze se ndaguha amafaranga nacuruje gute uwo muntu yitwa Nyirigira Dani ubwo nagiye kumva numva mfashe mu izosi aha ngaha nyine mureba abansi anhekatsi gucya nibwo yahise anera icyuma aha ngaha ahagaragara uku ngize ngo ndazamura ukuboko ngiye kumufata ahita antera icyuma n'aha ngaha mubona ubwo dutangira gucya turwana ngira ngo nirwane wo mbona ukuntu nasohoka umwana tubana ntiyagombaga kuvuza induru kwa kagira ikibazo n'umundi cy'uburwayi hari uburwayi agira nyine butuma rw'igihumure urumva ntiyari bubashe kuba yatabaza ngo agire ikintu avuga nakomeje ndwana nawe nirwanaho kugira ngo ndebe ukuntu naba nagera no hanze mbona ntibishoboka nibwo rero yanteye icyuma uku nyine bwarakeye njya kuri ribu ngezeyo atanze ikirego nagiye mpfutse mvuye kwa muganga ikagugu banyereza Kacyiru ubwo ngeze Kacyiru Kacyiru bampa igipapuro nkigarukana kuri ribu ngeze kuri ribu barambwira bati genda ushaka uwo muntu njye nkibaza ngo ndamenya mushaka he umuntu haciyemo nk'icyumweru umuntu barambwira ngo arahari bambwiye ngo arahari mpamagara umukuriye kirongozi w'inkeragutabara arambwira ati se kuri polisi baguha icyemezo cyemeza ko uwo muntu tuzamufata nambwira nta kintu bampaye ariko umuntu arahari kuko umuntu aboneka ku wa gatandatu no ku cyumweru nta kintu bigeze bamusabiraho barambwiye ngo ni umusirikare kuko nawe ubwe arimo aniga urabona izi zose n'inzara yagendaga aniga nyine kuko yambwiraga yambwira ngo ni umusirikare umuntu naramutegereje mpembura umuntu mfasha ubona impamvu Nyirigira Dani watanze adafatwa ari hehe njye impamvu Nyirigira Dani adafatwa bishobora kuba ari ubushake buke babigizemo cyangwa se kuringanya ikirego cyanjye kuko ntabwo yakagombye kuba adafatwa ni umuturage n'uhaturiye n'umurenge ahantu aba ni ku murenge akomeza avuga ko hari icyo asaba inzego zirebwa n'iki kibazo nubu mfite amarekodi ya Nyirigira Dani yarambwiye ngo iyo nsiga nkwishe ngo ngiye ngo nta musirikare ujya uburana n'umusivile ngo ataburanye murambo ni ukuvuga ngo kugeza n'isaha ntangiye niteguye kuba napfa njye ndasaba ubufasha ukuntu uwo muntu yafatwa tukamenya impamvu yaba ashaka kunyica cyangwa se n'icyabimuteye nkagira uburenganzira bwanjye nanjye nk'umunyarwanda nkitabwaho ubwo twatunganyaga iyi nkuru twagerageje kuhamagara umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gisozi kugira ngo atubwire ikibazo cy'umutekano uko gihagaze kuri ubu nimba n'ikibazo cy'uyu muturage Niyitegeka Regine baba bakizi ntiyabasha kwitaba telefone ngendanwa tunahamagara umuvugizi wa polisi y'u Rwanda nawe bibuko tunagerageje guhamagara umuvugizi w'urwego rw'ubugenzacyaha ribu bwana Murangira Thierry nawe ntiyagera twitaba kuri telefone ngendanwa bivuze ko ubwo baragira icyo badutangariza kuri iki kibazo ndetse n'icyo bagiye kugikoraho tukaba tuzabigarukaho mu makuru yacu ataka gusa abaturage batuye muri uyu murenge wa Gisozi bavuga ko ikibazo cy'umutekano muke bigenda bikomeza gufata indi ntera dore ko no mu cyumweru dusoje muri uyu murenge wa Gisozi mu ishyamba ryahazwi nk'ishiru hari umuturage watezwe n'abagizi ba nabi nabo bakamutera gura ibyuma nubwo kubw'amahirwe nawe atahatakarije ubuzima icyo abaturage bari basabye ko ikijyanye n'umutekano cyakabaye cyongerwa muri uyu murenge nubwo kugeza amagingo n'aya ubona ntacyo birakorwa BTN TV mu murenge wa Gisozi wo mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali ndindahiro Valensi papi.
Nicyumweru cyatangiranye n'ibikorwa byo gushyikiriza bamwe mu bakiriya ba Prime Life Insurance ibyo bemererwa n'amasezerano aho umuryango wa Niyongira Jean Paul na uzaba kiriho Françoise bo mu karere ka Ngoma mu murenge wa Kibungo bashyikirijwe amafaranga asaga miliyoni ebyiri. Ni nyuma yuko uyu Françoise wari umuganga mu bitaro bikuru bya Kibungo agize uburwayi gutuma ahagarika akazi burundu. Uyu muryango ukaba wishimiye iki gikorwa kuko bigiye kubafasha mu mibereho yabo. Niyongira Jean Paul Insurance twa uzakiro Françoise twabakiriya nyine ba Prime Insurance twebwe twavuga ngo ni na surprise mudukoreye kuko ntabwo numvaga mbiteganya cyangwa se twumvaga tubitegura twumvaga nyine insurance izakora igihe se umuntu ashobora kuba yitabye Imana ariko turishimye cyane dushimiye Imana yabakoresheje ariko kandi ntabwo twahura no gushimira umwe mu bakozi banyu witwa Fabie ukoreramo hano muri aka karere niwe twahuye bwa mbere ko tujya mu bwishingizi hanyuma tubwira ibyiza birimo n'igihe twahuye ariko njye numva byaba byiza nshyizemo madamu kubera ko nabonaga aribyo byamfasha kubera nakunda gukora akazi ngenda cyane hanyuma rero hanyuma yuko turi mu bwishingizi madamu yaje kugira ibibazo byatumye atakaza akazi hanyuma nanjye biba ngombwa gufata icyemezo gikomeye kugira ngo mube hafi nanjye ko nari mfite karahagarara kubera ko burwayi yagize ubumuga bukomeye butatuma hari undi muntu ushobora kumufasha rero tunejejwe cyane n'ubutabazi mudukoreye buzadufasha muri ubuzima gukomeza gusindagiza ubuzima kugeza aho Imana izaducyurira. Ikintu cyaduteye gufata ubwishingizi cya mbere ni icyizere. Icyizere twagiriye isosiyete y'ubwishingizi hanyuma ariko buriya hari n'ukuntu umuntu agusaba kujya mu bwishingizi ukagira amakenga ukareba ukabaza twabajije amakuru tumenye uko ikora twumva bitwemvise ko twajya mu bwishingizi tutiriwe tujya mu bindi byinshi. Ubutumwa twabagenera ni uko twababwira ko insurance irakora kandi yubahiriza amasezerano. Iki gikorwa kandi cyongeye kwishimirwa na bamwe mu bakozi b'ibitaro bya Kibungo nabo bemeza ko ikibazo cy'amakuru make bari bafite kubijyanye n'ibigenerwa abakiriya ba Prime Life Insurance cyakemutse ubu nabo bakaba batangiye kugana ubwishingizi. Kiyemo ni byinshi kuko akenshi ababishinzwe baza kutwigisha ariko kubera ko buryo ubwishingizi ni ubwishingizi koko ntabwo kugira ngo ubone ko ibintu bakubwira ari byo rimwe na rimwe ntabwo abantu babibona kuko ni ibintu bitinda cyangwa se ntibinabeho ugasanga umuntu arangije kontra afitanye n'ubwishingizi nta kibazo agize ubu ngubu turabyiboneye ko bishoboka ubundi hari igihe abantu bajya bavuga ati uragenda igihe cyagera bakakugora ibintu nk'ibyo ariko tubonye ko hari ibintu ari ukuri ndabakangurira rwose kujya mu bwishingizi bwishingizi bwose harimo ibintu bigera kuri bibiri icya mbere ni uko ubwishingizi uretse no kuba bwakishingira umuntu agize ikibazo harimo n'uko umuntu yizigama tuba tugomba gukangurira rero abakozi ko bagomba kwizigama. Ni mu gihe umuyobozi ushinzwe ubucuruzi bw'ubwishingizi bw'ubuzima muri Prime Life Insurance Company Kagabo Alfred yibukije ko muri iki cyumweru bazarushaho kwegera abakiriya babahera serivisi aho bari n'ubwo byari bisanzwe kuko serivisi zahujwe n'ikoranabuhanga. Umweru cyahari umukiriya muri Prime ndetse no mu Rwanda ndetse no ku isi yose uyu munsi twebwe hari ibikorwa twiyemeje gukorera umukiriya aho nka hano mudusanze ku bitaro bya Ngoma twari twaje gusura umwe mu bakiriya bacu warigize ikibazo agira ikibazo cy'ubumuga bwa burundu akazi biturutse ku buzima ubwo twari twamusuye rero tuje kumureba kugira ngo tunamugenere cyangwa se tumuhe ibyo twasezeranye mu masezerano nakwita nk'aho ari imperekeza
muri icyo cyumwere rero cy'umukiriya usibye kuba we twari tuje kumuha ibyo amasezerano amwemerera kubera ko yari afite ubwishingizi wacu hari nabandi bakorana nawe twabonanye nabo mu rwego rwo kugira ngo turebe niba nta bibazo basanzwe bafitanye na Prime bityo kugira ngo tubikemure bitabaye ngombwa ko ari bo batugana cyangwa se ngo baduhamagare ahubwo uyu munsi twebwe muri iki cyumweru turimo turagana bakiriya kugira ngo ibyo bibazo bafite tubikemure kwikubitiro tunaboneraho n'umwanya wo kubabwira ko ubu muri Prime mu rwego rwo kugira ngo abakiriya bacu bahabwe service yihuse twashyizeho uburyo kibashobora guhabwa service zitandukanye bakoresheje telefone ngendanwa yabo bakanda akanyenyeri 177 urwego ubundi bagakurikiza amabwiriza niba ari ukubikuza amafaranga bafite muri Prime Insurance barabikora niba ari ukureba imigabane bagejeje muri Prime Life Insurance babirebera kuri telefone yabo ndetse niba bakeneye no kuvugana n'umukozi wa Prime birihuse kuko naho bakoresha umurongo utishyurwa 1320 Icyumweru cyahari umukiriya muri Prime Life Insurance kikaba cyaratangiye kuri uyu wa mbere kikazasoza kuwa gatanu aho biteganyijwe ko benshi mu bakiriya bazaba bamaze gusobanukirwa byinshi ku byo bibaza ku bwishingizi by'umwihariko bw'ubuzima Frigence Mubashankwaya BTN TV mu karere ka Ngoma ho mu ntara y'Iburasirazuba.